Oh, bwakeye. Bene uku kubyose kubita urugi mu gitondo wabaye iki? Garuka umbwire icyo ubaye. Baba we. Mana, ubu buzima koko buzarangira? Ahubwo se uwo mucanga simbona abana wo ntanze gutya ntacyo, ntabwo mbonamo bukeya. Nubwo bimeze bitya, bizahinduka. Nubwo byagera kuri ubuzima buzahinduka. Ewa, noneho mabuja muhaye umucanga rwose mwiza kabisa, kandi twese turi rimwe nari nsigaje mbere agatwaro kuzure. Noneho nashyize ibintu byinshi kabisa. Wakaje ukankorera. Umuzigo imiruho yaraguye rwose. Ndebera uyu muvandimwe ngo yarize rwose ra. Ibi ni ibikira, imicanga iri kugenda imunyarira mu mazi, mu ndebera rwose pe. Mbega ubuzima bugoranye! Sha, imiruho iragwira rwose, ariko ngewe ngo ndebera yarize rwose ra, ngo yize na kaminuza. Sha, izi nkwi ntabwo nazisiga pe, ayo nazagaruka nkasanga abandi bazitwaye. Reka niyanyu ndebe ko nazishyira mama. Okay, Yesu we! Sha, ntabwo nagenda ziriya nkwi nzisize rwose, kandi mama ari buze gukenera inkwi. Reka niyerange, nshobora kuzisiga nkasanga abandi bazitwaye. Sha, warunyishe ariko ndawuzanye pe. Ngiye kureba mabuja ndebe ko hari icyo amarira inkwi zanjye. Reka nzifate. Elfu burya ni wowe? Iyi ngiye mabuja. Waje se? Naje. Hano uyu mucanga ukwere ko ndeba urimo ibyatsi mwa. Oya, ntabwo nta kibazo ufite, ni uko ari utwatsi nyine kwa kuba umuntu aba yafashe nko ku nkombe. Gusa uyu mucanga uzubaka we. Ni mwiza cyane rwose, urabona ko urimo n'untuza nawe mba nawukuye mu mazi, ntureba n'ukuntu nshobora ahantu mba nawukuye amazi mba natose. Nimba ari uko rero nta kundi, gusa ubu urasa gute? Oya, nta kibazo mabuja, ntacyo bitwaye rwose. Nose ko ari ubuzima, ni akazi kandi pe, no kuba muba mwantekerejeho nabyo mba mbibashimira. Okay. Ibyo ni ibiki ufashe se wagira ngo ni ibi? Zino ni inkwi mukecuru mama abakeneye nayo gucana. Mbonye hariya hepfo nyine ndazibonye, nta kuzisiga. Hagiye nshobora gusubira inyuma ngasanga bazitwaye, niyo mpamvu. Harya ntabwo twari twavuganye ko ndi bukwishyurira? Bavuye kunyishyura. Akira nkishyure. Yego, murakoze mabuja. Imana ibahe umugisha. Garuka, garuka, garuka nkubwire mwa, garuka. Akira ruku, runo rukwe. Wow, murakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Uru uzateka ibishyimbo. Bizagufasha. Yego, ni ukuri murakoze. Usuhuze mama. Yego, ndamusuhuza, murakoze. Yego. None se amakuru yawe bimeze gute? Amakuru neza, nta kibazo, twemeze neza. Waba were ukuntu usigaye usa. Ngo buriya rero, ngo buriya rwose, harya we uriya se wa wundi wavuze ngo yatsinde wa mukobwa, ngo harya ngo niwe nimba ari wa bujene? Ngo kabedo wa mukobwa mu bakire. Ariko wari uzi ko ari wa mukobwa mu bakire koko? Bose buriya aramwenda, buriya baragenda. Ah, ariko urabona ninde wakwemera umusore nk'uriya? Mbobo nk'iri. Rwimbiru rutumivu rutumivu. Ahubwo se buriya ajyayo? Yawe bakomeza twigendere, abantu barisumbukuruza, barisumbukuruza yawe. Ngira ngo njyewe, ngira ngo na ntuzi, ngira ngo aramwenda. Ikaritasira ututu gusa. Mama, mamayi. Ubaye iki? Ninde ukuvuze? From Tanzania. Hey, hey, from Kenya. From China. Ooh, talk about Korea, talk about Korea. Shenjo Washanda. Oh, ndabashaka, ndabashaka. Ay, yo, yo. Muga. Wewe, bite, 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 bite? Byiza muga, muga ni byiza. Ushaka iki wowe? Nyine narinje ngo mundebere nyine. Bakurebera iki wowe? Nyine gushize nzangaha ninaberetse abantu nyine bashuti banjye, hari umukobwa nakunze baba banca intege, nkababwira nyine yuko umukobwa mukunda kandi tuzaba abana, maze Witegwa, nta kibazo hano ntuwe. Nyine bakambwira yuko ngo kubera ko iwacu turi abakene. Musa, mwebwe mukomere cyane. Wambaye neza. Nta Wowe? Ngewe kabisa. Kwambaye neza. Oya, nta gishyashya. Ah, mbabarira, ubusa usanzwe wambara uko nguko ukuntu. Nta kibazo pe, ndimo ndihuta. Saba, nta kibazo, tuzasubira undi munsi, nta kibazo. Ubwo ngo tumenye dusubire ni kuko nababwiye ko tuzabonana, mwaretse ndimo ndihuta pe, nsigaye mfite akazi kenshi. Reka reka, usigaye wambara neza nk'umuntu ufite amafaranga, ntabwo byavamo aka gakote urakibye pe, ntabwo wayibye. Ndakibye. Urakibye. Nose nigeze ngera iwanyu? Nese umujura ni ngombwa ngo ube wagiye iwacu? Wahaje tudahari, nese tukabikora n'ukatwiba? Ntabwo ibintu, ntabwo ari we tuzi. Narababwiye ngo birananirwa. Ahubwo ariko tuvuze imbere.